Ndaguhereza irindazi ukarijugunya. Kuki ugira agasuzuguro? Kuki utariye? Subiza, subiza. Kuki ugira agasuzuguro? Biterwa n'iki? Nakubwira. So ubu hano ubona wakorobye neza, wagiye ukoropa neza. Ariko isi aho kugira ngo uze umfashe arimo araza. Ngufashe se ukora iki? Ngufashe ukora iki? Debera hano kureba ukuntu hasa. Aho wagera ku mutima mubi. Wajya ukora akazi bikuri ku mutima. Ningufasha wowe ukora iki? Ningufasha wowe ukora iki? Ese noneho kunyanduriza nibyo yihisemo? Ubu se ndakwanduriza cyangwa niwe wari urimo uriyanduza? Ubu se wari uri gukoropa? Reba ukuntu nzisa, reba ukuntu nzisa. Nese ntabwo ari wowe uhanduje aho umaze gukoropa? Mandurije he? Mandurije inkweto zanjye ubona zisa neza, zidasa neza. Urwango mwe. Debe, debe. Sinzi ibyo urimo. Munsi aya masaha niyo abandi bakoropera. Ujya ukoropa kare. Siwe ndi kubaza. Subiza ibyo nsubiza, wajya ukoropa kare. Saa 4 abandi nibwo bakoropa. Ese kari rwose uje kuza? Ujya ubanza ugakoropa. Sinose wumvaga ndibuze. Mvana mu nzu izo torosho. Njye nakwiyamiye ntabwo wumva, wajya ukoropa kare. Ubwo se uri kurizwa n'iki? Uri kurizwa n'iki ra? Ubaye iki? Mbwira, ubaye iki? Mugize iki mbwira? Ngakira niba ari irindazi riri kukuriza urye, maze ujye uvuga ngo ndakwanga. Ndakwanga nkaba nguhereza irindazi ngahita kurya. Kuki ugira agasuzuguro? Njye ndaguhereza irindazi ukarijugunya. Kuki ugira agasuzuguro? Kuki utariye? Subiza, subiza. Kuki ugira agasuzuguro? Biterwa n'iki? Nakubwira ngo cya gicucu. Nyuma y'uko mutunyaze ibintu byacu mushaka no kuduhohotera. Subiramo ibyo wari urimo. Bisubiremo nyine. Nagukubita. Nagukubita. Uyu uzi icyo ari cyo? Babarira. Uzi ni umwana wo muri uru rugo. Uri kubyumva? Mwebwe muri abanyazi baje kunyaga ibyacu. Yewe ye, uvuye mu cyaro uraje utagira uko usa, ugeze inaha tu, utangiye kwisiga urakeye, utangiye no kujya wumva ko wadutondagira. Ese ni kuki ibi byose babikurureba? Nta mbaraga ugira. Aka ngaka kakurusha imbaraga. Nongere musubirire. Nzongera kumva wanakopfoye tse kuri uyu mwana. Nzaguhambiriza wowe nabi wanyu bose musubire iriya. Nimuzumve yuko uko mudukandamiza dufite uburenganzira muri iyi nzu ko ni iyacu. Uri kumva? Hajya coco kokegera gusa. Wakabona kigeze uko nk'uko ntiyakabona n'ubugome bwako. Injiji gusa. Fata inzira uva hano. Va hano ugende se gira fafa. Va mu maso yanjye coco. Nawe baba bahereye bagukubita. Ese ubundi ni ngombwa gukoropa, ubundi wajya ubireka kiriya kikabikora. Ntabwo ntuzi kwirwanaho, ntuzi kugira ute, bazajya bagukandamiza umere nk'umwana w'uruhinja. Ese ibi ni bizagera ryari? Genda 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 gikorera. Genda. Genda barimo. Uzongera kumva ngo bagukubise utirwanirira, uzambona ujye wirwanirira kandi gusa. 80,000 bigeramo umuntu ataza no kunyishyura. Umuntu ararwana bakopa ako ngungu ko batakeka. Njyewe nibaza nk'umuntu agakopa abantu barangiza nyina habe no kubishyura habe no kuza kumuhahira. Mana nyagasani, ntabwo mbyumva ukuntu umuntu ageza mu 80,000 akanga kuza kunyishyura, ariko baba bazi ko umuntu aba yashoye. Urumva ko umuntu aba yazanye ibintu aho ngaho bitange gutyo bigende gutyo, umuntu ataje gucuruza ngo yunguke. Sha ndava hano, icyo nzi cyo ndava hano nyatwaye ibyo mwigira byo. Biteze. Aho neza. Meza fresh. Kuba byibushye se mwa? Mva nuko nirwo hano mu nzu, nirwo hano mu nzu. Reka nkwereke akantu gatoya. Basi ukankore, basi hindukira mu gake. Gake basi ndi uri kunyereka imbere, basi ndebe neza. Ubwo se ni ngombwa. Ubwire ubwo ni karibu. Ase wankorera ako kantu basi. Ntabwo ari ngombwa. Ako mwana nyagasani. Akemanira rema. Nukuri karibu neza. Oya nta kibazo. Ariko noneho buriya tugendere kare se. Naciye hano nakanye ntabwo naca ku rugo nagusuhuje. Buriya noneho buriya n'ukuntu wazaga ugaseka, buriya niba ari ikintu cya mbere nakunze. Nkunda guseka, uganira, kumva. Noneho rero ibyo bintu byatumye nyine byarankuriye cyane, kanakuze uyu muntu aheruka kubona, urumva ko uhora mutekereza cyane ntabwo byaba bihagije. Kanyereka amadore nyine musuhuze, byibura n'ibyo bintu byongere bigaruke mu maso yanjye. Niyo mpamvu rero navuze rero ntabwo nakwabura gutyo gusa, urumva byibura ushobora kuba ufite n'ikibazo gituma wenda utanaza, ariko byibura ukanamvugisha no kuri telefone. Ariko n'akabazo kajya kabamo gakeya, nabura n'amayinite wenda ashobora no kubura, uko nshobora kuba igisubizo muri ibyo bintu. Wenda sinagendanye wenda amafaranga menshi, ariko buriya ntabwo nabura n'akamiti. Ntabwo ari ngombwa, ntabwo ari ngombwa amafaranga se. Reka amafaranga se kubisubiza ko ncuruza amafaranga ibi nta birenze. Oya ntabwo ari ngombwa, ni ukuri. Oya nta kibazo, fata zo kugura miti. Wapi nta kibazo, ngenda za kukuvugisha nta kibazo amafaranga. Ufite amayinite? Oya ngereka nta kibazo, buriya amafaranga ni amafaranga mba nyafite, urabona nujya unambona ujye umenya ko ikintu cyawe cyakemutse. Wenda nuko nari nitwaje dukeya, ariko nyine fatira aha ngaho, oya wigira ikibazo, please yafate ni ukuri kw'Imana. Nta kibazo, sibyo? Uze kumpamagara ubundi ujye uza no kunsura nawe ukuvugisha kuri phone ntabwo wabihagije, sibyo? Okay, nta kibazo, urakoze, ubwo ndaza kuza kukuvugisha. Uraza kumvugisha? Yego. Sure. Ntabwo nsize. Nakomeza nkafataho nkumva. Oya. Erega ntabwo nari nkoheretse. Oya, reka hano ni mu rugo nawe ugire akagukabya. Oya, nari basi. Ubwo papa ashotse wambwira ngo iki? Sepeya wawe nawe arabizi ko tuzereka. Wa musaza ntabwo woroshye. Ngaho basi nari uze kumvugisha, ibindi turavugana kuri telefone, sibyo? Ndaza kukuvugisha. Sawa. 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 Turi kumwe. Ko ndi igicucu njenje kwishyuza none n'utwo nari mfite ndatuhataye. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go. Close my eyes and trace the black. Kigali, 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 Kigali iraryoshye pe. Papa. Mbeze gute mukobwa wanjye? Wabaye iki kandi? Nzagire ntego ko umuntu ninde wiwe wifata akakuvuga nabi? Nta hantu twaturukanye kuko mwana. Guya wapi, ntabwo biri bukunde, ntabwo bishobora, ntabwo bishoboka, ntabwo wagomba kukubabaza, sibyo? Mama wawe se yagiye? Urebye ubu, icecekere, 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 barambona, ariko barambona, icecekere, icecekere. Yego. Kugeza aho baguca n'ibisebe, turiya twana tuzi imvune twaruhaye. Rwema, Rwema, ntabwo si ubwo barahari. Rwema, dore agasuzuguro, ngwino hano, icecekere, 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 ngwino hano, pfukama hano. Gashiki kawe ubundi kare. Sangika. Rani, Rani, ngwino hano. Niko umwana wanjye, ni ingoma z'abaporoso mwirirwa muhondagura. Ngwino hano, ngwino hano, kamara yava. Se wanjye wihuta. Ko nta kintu twari twakoze. Nta kintu mwakoze? Ubu uyu mwana ari kurira ubusa se? Mwiriwe muhondagura nk'ingoma z'abaporoso, rero mucunga tudahari mukamukubita. Bamubise cyane. Hari umuntu we wawukozeho? Icecekere rero, ndabyisa, icecekere wowe, nta n'isoni. Wowe wamfata umwana mukirirwa muhondagura, nta n'isoni. Ndababwiye ngo ndabiyame, urukumva? Ndabiyame ku mukobwa wanjye. Indi nshuro neza neza muzahite musezera ku isi, kuko nta kintu nzaba nyivugana nawe, urukumva? Nyamara umuntu kutuziza ubusa. Ngo iyo ndi kuvuga gusa mugira ngo ndi kubeshya. Hasi vuba vuba, hasi, ujya jya vuba, ryama neza we. Nawe basi wareke izo wari kumukubita ukazinkubita. Rero kandi numvisha ari nawe warwanye neza. Ni uzi kurwana neza sha, reka nanjye muri ukuntu uzi kurwana. Mvanaho, mvanaho. Vanaho, vanaho, vanaho ibyo ubwo butesi, hasi va, nta n'isoni, gira vuba vuba se, nta n'isoni. Ibintu uba ukoze wowe. Gusiba uri gutunga n'urutoki, agutunze urutoki. Mama arimo. Nta n'isoni. Muzongere munkorere ku mwana, umwana wanjye ninakorwaho hano, uri kumva? Uri kumva nawe n'agatwe kabi gusa, nta n'isoni. N'indi nshuro sinzongere kubona mwangana ku mwana, mutagira ngo ndasoje, ubu nibwo ntangiye kubakubita neza zikanuka.